Rwanda Day no munsi munsi mukuru munsi mwiza munsi abanyarwanda bahura ariko Rwanda Day nkuko bimaze kumenyererwa zibera hanze y'igihugu cy'u Rwanda zikabera ku migabane itandukanye y'isi aho abanyarwanda benshi bari muri diaspora bari mu kazi gasanzwe bari mu buzima busanzwe mu bihugu byo hanze ariko bagahura n'abanyarwanda bavuye mu gihugu ndetse noneho bakanahura n'umukuru w'igihugu bakaganira ku iterambere ry'igihugu cyacu ariko noneho bakanafata n'ingamba bakanaganira ku ngamba zatuma igihugu kirushaho gutera imbere hanyuma kandi akari n'umwanya wo kugira ngo abanyarwanda baba bari mu gihugu ndetse n'abari hanze bahure n'abandi inshuti z'u Rwanda kugira ngo bajye inama ku cyakorwa cyatuma igihugu cyacu kirushaho kugira isura nziza isura nyayo kugira ngo ni n'umwanya wo kwerekana isura nyayo y'u Rwanda kubera ko abari hanze y'igihugu baba bakeneye kumenya amakuru ari mu gihugu bakeneye kumenya uko iterambere rihagaze y'abantu bahuye ari benshi bavuye mu gihugu ndetse n'abavuye hirya no hino ku migabane baraganira usanga abantu mwabaza abacuruzi abikorera ku giti cyabo baganira n'abandi bantu b'abashoramari babereka imishinga bafite mu gihugu babereka za gahunda bafite z'iterambere noneho banabashishikariza kuza gushora imari mu Rwanda ndetse noneho n'abacuruzi bamwe baba baje gushaka amasoko y'ibyo bakora mu gihugu kugira ngo bashobore kuba babigurisha hanze mu mahanga ni umwanya rero mwiza ku gihugu ni umwanya abantu bakwiye kujya bitabira cyane cyane abari muri diaspora nyarwanda bari mu mahanga hirya no hino ku isi by'umwihariko kuri wowe magambo macye uyu munsi ni umunsi unyereka agaciro k'igihugu cyacu kimaze kugira ku Rwanda mpuzamahanga kuko ntibyabagaho u Rwanda rurazwi rumaze kumenyekana kandi u Rwanda rwaturutse kure nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 uyu munsi urebye aho u Rwanda rugeze umuntu akwiriye kubyishimira umunyarwanda aho ari hose cyane cyane noneho ko no mu mahanga baruzi neza noneho uyu munsi akaba ari uwo kugira ngo isura nyayo y'u Rwanda igaragazwe ku Rwanda mpuzamahanga noneho n'abakeneye kubona ibisubizo ku bibazo baba bafite bataba mu Rwanda noneho umwanya wo kuza kugira ngo basobanuze umukuru w'igihugu ndetse bakamubaza ibibazo bifuza kandi akabaha n'ibisubizo ndetse bakanamuha n'inama ku cyakorwa kugira ngo igihugu cyacu kirushe gutera imbere buri gihe ngiye cyo mpora nifuza muri za gahunda zose ni ukubona abanyarwanda bashyize hamwe n'ukubona abanyarwanda barushijeho kumva ko gushyira hamwe kwabo ari ryo terambere ry'igihugu cyabo ikindi umukuru w'igihugu afite icyo ateganyiriza kutubwira haba abari mu hanze y'igihugu ndetse n'abari mu gihugu muri rusange ubwo tuba dutegereje dufite amatsiko yo kumenya icyo yaduteguriye kandi buri gihe bihora ari bishyashya icyo yateguye n'ubundi ari nabyo bizashingirwaho kugira ngo ingamba zo guteza imbere igihugu zisohoke ngira ngo uyu munsi ubushize twari Boston ubu nibwiye ko Burayi hari abanyarwanda benshi bazabyitabira umubare uko wiyongera ko ababyitabira urushaho kwerekana noneho uko igihugu gihagaze kuri uyu munsi ngira ngo kandi dufite n'abantu benshi ku mugabane w'i Burayi bakunda u Rwanda barushyigikiye nabwo tuzashobora guhura nabo kugira ngo tubereke isura nyayo y'u Rwanda noneho tunafatanye nabo ingamba zatuma igihugu kirushaho gutera imbere.